yabanye natwe muri iki cyumweru cyose. Imana yaraturinze, iraduhira mu buryo ubwo ari butandukanye, iduha imigisha itandukanye yose tutabasha kurondora. None uyu munsi twongeye guhura mu gusoza. Rodine twumvise ko arwaye, mu gusoza turaza gusaba Noela kumusengera kimwe n'abandi barwayi bose. Ahari na Soni ahari yagezeho kuri groupe, ubwo araza kubaha umwanya wo gusengera abarwayi n'abandi bafite ibibazo. N'undi wese waba afite ikibazo nawe rwose aze kubivuga rwose, tumushyire Yesu mu ngobyi y'amasengesho. Turakomeje rero mu nsanganyamatsiko yacu y'amateka y'itorero. Nk'uko mubizi, ni urugendo rw'amateka yaranze itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi kuva ryatangira kugeza uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. Uyu munsi tugiye kureba ingingo ivuga ngo kweza abayobozi b'itorero. Tumaze iminsi tuvuga ku by'abayobozi b'itorero cyangwa se gushyiraho ubuyobozi mu itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi, tubona uburyo byagiye biza cyangwa se uburyo byinjiye mu itorero. Uyu munsi rero tugiye kureba ingingo yo kweza abayobozi mu itorero. Ese byatangiye bite? Byaje bite? Ni ryari babonye yuko ari ngombwa? Nk'uko bisanzwe muri ibi byigisho byacu, tugenda tubihuza na Bibiliya, tugenda dushingira ku murongo runaka wa Bibiliya uhuje n'amateka yacu tuba twiga. Isomo ryacu ry'uyu munsi riboneka mu rwandiko rwa Tito igice cya mbere umurongo wa gatanu. Tito igice cya mbere umurongo wa gatanu, Bibiliya iravuga ngo icyatumye ngusiga ikireti ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye, kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse. Icyatumye ngusiga ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye, kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse. Aya magambo se yavuzwe nande? Yayabwiraga nde? Byari bimeze bite? Ahangaha aya magambo yavuzwe n'intumwa Pawulo. Pawulo yanditse urwandiko rwa gishumba cyangwa se urwandiko rwa gipastoro mu mpera z'ubuzima bwe, arwandikiye Tito mugenzi we bafatanyaga umurimo kandi yari mugenzi we rwose ukundwa. Yarwanditse mu bihe bimwe yandikiyeho urwandiko rwe rwa mbere rwa Timoteyo. Pawulo yari yarasize Tito ku kirwa cya Kirete kugira ngo akomeze atunganye amatorero kandi ayobore kure impaka zidafite umumaro zirebana n'inyigisho. Yobora aya matorero ayavane mu mpaka zabagaho gusa zimbura mumaro zishingiye ku nyigisho. Tituriya yari yarihanishijwe na Pawulo maze ahinduka umwizerwa mu murimo bakoranaga akajya amuhagararira. Kenshi Pawulo yajyaga amutuma maze nawe akagenda akamuhagararira. Tito yaherekeje Pawulo ubwo yajyaga i Yerusalemu kuvuga iby'umurimo we mu banyamahanga nk'igihamya gikwiye kuzana imyumvire mishya mu bakristo b'Abayuda. Icyo gihe Tito ntabwo yigeze ahatirwa kubanza gukebwa. Nibuke yuko abakristo b'Abayuda bumvaga yuko abanyamahanga binjiye mu itorero rya gikristo bakwiriye kubanza gukebwa kugira ngo nk'uko umuhango wa kiyuda wari uri. Ariko biza kwemezwa yuko ibyo bintu rwose badakwiriye kubibahatira kubibashyiraho. Tito rero uyu nguyu yari umunyamahanga wabyajwe ubutumwa na Pawulo mu ngendo ze zivuga butumwa. Nuko rero Pawulo aza kumuzana nk'umunyago yabashije kubona mu ivugabutumwa ryo mu banyamahanga, aje kwiyereka abandi bakristo i Yerusalemu. Yagaragaje ko ari umuyobozi ushoboye wagize umumaro mu kujya hagati y'impaka. Uwo ni Tito ndi kuvuga, kujya hagati y'impaka zari hagati ya Pawulo n'abakristo b'i Korinto. Tito rwose yabashije kugenda akemura amakimbirane hamwe n'abandi. Tito yajyanye urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto ndetse yafashije mu gutegura no kuyobora gahunda ya Pawulo yo gukusanya inkunga yo gufasha abizera b'i Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo ubwo Pawulo yandikaga urwandiko rwa kabiri rw'i Korinto cyangwa se yandikiye Abakorinto, ni Tito warujyanye ari kumwe n'abandi bamuherekeje. Kandi muri iyo gahunda, iyo dusomye muri urwo rwandiko, tubona ko muri misiyo yari afite harimo no kwakira cyangwa se gukusanya inkunga yari igenewe abizera b'i Yerusalemu.
yagombaga kubafasha. Igitangaje nuko nubwo Tito avugwa kenshi mu nzandiko bwite za Paulo, ntabwo avugwa mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa nkuko havugwa abandi bose bagiye bagira icyo bakorana na Paulo. Tito ntabwo avugwamo. Baruka n'abandi, Ruka ni nawe wanditse kiriya gitabo, bagenda bavugwa ariko Tito ntabwo avugwa. Ba Yohana, Mariko baravugwa, bari n'abaravugwa, ariko Tito ntavugwa kandi yari umusangirangendo wa Paulo. Kirete hariya ni hanukisi, hariya turi kuvuga. Kirete ni ikirwa kiri mu nyanja ya Mediterane, giherereye mu majyepfo y'inyanja ya Eje, inyanja itandukanya igihugu cy'Ubugereki na Aziya ntoya cyangwa se n'igihugu cya Turukiya mu mvugo yumvikana. Aha ngaha iyi nyanja ya Eje ni ya nyanja ibarizwamo ikirwa Patimo cyangwa se ikirwa Patimosi, ahandi intumwa Yohana yafungiwe. Urugendo rukumbi Paulo yakoreyeyo hariya ku kirwa cya Kirete, nureba muri Bibiliya ukareba za karita z'ingendo za Paulo, urabona n'ikirwa cya Kirete urakibonamo. Urugendo rukumbi rero Paulo yakoreyeyo ni igihe yari ari mu rugendo rugana i Roma, tubona mu byakozwe intumwa igice cya 27. Nk'uko Paulo abivuga, Abanyakirete bari bazwiho kuba abanyabinyoma, bari abantu ngo babeshya cyane kandi ngo bari inyamaswa mbi, bari bafite kamere mbi, ngo bari abanyanda mbi, ngo bari abanyabute, bakaba batari bazima mu byo kwizera. Ibi tubibona muri Tito, muri kiriya gice cya mbere cy'urwandiko rwa Tito, murongo wa 12 kugeza wa 13. Bigaragara rero ko Paulo yandikiye Tito ari Nikopoli. Uyu ni umujyi wari uherereye ku nkengero y'iburengerazuba y'Ubugereki. Kuba Paulo yari afite umudendezo wo gukora ingendo igihe yandikaga ruriya rwandiko, kukuba yari afite yararwandikaga ari mu ngendo, ibi ni igihamya kigaragaza ko yarwanditse hagati yo gufungwa kwe kwa mbere i Roma no gufungwa kwe guheruka, ubwo yafungirwaga hariya, ngira ngo murabyibuka, ari nabwo yandikaga n'urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo. Nibuka yuko twabonye ko urwandiko rwa mbere, uru rwandiko rwa Tito rwandikiwe mu bihe bimwe n'urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo. Urwandiko rwa kabiri rero rwa Timoteyo kiragiye yafungwaga yarwanditse ahagana muri za 65 nyuma ya Kristo. Mu kubwira Tito rero ati, icyatumye ngusiga ikirete, Paulo hariya yari arimo asubiramo amabwiriza n'ubundi yari yarahaye Tito bwa mbere. Nta gushidikanya yari agenewe, mbega yamuhaga amabwiriza yari agenewe abizera b'ikirete b'itorero ryaho. Naho mu kumubwira ngo ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye, bivuze ko Tito yagombaga gushyira ku murongo itorero rya hariya ikirete. Ahari bishoboke ko Abanyakirete bari barabonye ko nta bindi byari bikenewe bikenewe gukorwa cyangwa se bikenewe gukorwa nyuma yo kuhava kwa Paulo. Nyuma ya kirage ubwo Paulo yabasuraga, babonye yuko nta kindi bakeneye, babirekeraho gusa, itorero barirekeraho, nta kuriteza imbere, nta terambere, ntaki. Nuko basa naho barambika. Mu by'ukuri bari bahuje na kuriya Paulo yabavuze hariya ko ari abantu mbega batagira icyo bitayeho b'abanyabute. Babonaga rero ko nta kindi kintu gikeneye kuva Paulo yagenda. Tito rero yari akeneye ruriya ruhusa cyangwa se buriya burenganzira bwihariye kugira ngo abashe gutunganya neza imiyoborere ikwiye yari iriya torero, uko bigaragara ritari ku murongo. Gushyiraho imiyoborere mishya iyo ari yo yose, kuzana impinduka izo ari zo zose mu bintu, haba muri organizasiyo cyangwa se haba no muri sosiyete iyo ari yo yose, bisaba igihe, bisaba kubibonera igihe, kubanza kubiha igihe. Icya kabiri bisaba n'ubushishozi kugira ngo bikorwe neza, kandi buri muyobozi wese azi neza ko kuzana gahunda nshya cyangwa se impinduka bisaba gukorwa gahoro gahoro, kandi bigakorwa mu bwenge, bigakorwa mu mayeri. Nta muntu ushobora kuzana gahunda nshya mu by'ukuri cyangwa se kuzana impinduka nubwo waba usaba ushaka guhindura abayobozi bari bariho, niba ari abayobozi b'itorero cyangwa se mu kintu runaka muri sosiyete runaka, bisaba gukorwa buhoro buhoro kandi bigakorwa mu bwenge. Ni nko kujya gusenya inkingi, imwe mu nkingi zifashe inzu, mbere yuko uyisenya banza kubaka indi ifata ya nzu, hanyuma ukazabona gutangira gusenya, kuko iyo usenye
tarabanjije gutegura neza uburyo ya nziza sigari ihagaze ishobora kwitura hasi rwose ishobora kurangira niko bigenda rero no mu buyobozi gushyiraho ubuyobozi cyangwa se muri leadership hanyuma mu kumubwira ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nkuko nagutegetse iriya nimwe mu nshingano nkuru tito yagombaga gukora mu itorero rya Gikristo yo kuri kiriya kirwa cya Kirete ijambo umukuru w'itorero rikoreshwa hariya bigenda risimburana n'irindi ryitwa umwepiskopi muri buriya butumwa rero tugenda tubona ngo ushyire abakuru b'itorero cyangwa se ngo umwepiskopi agomba kuba ameze gutya na gutya agomba kuba yujuje ibi n'ibi no kuvuga ngo umukuru w'itorero n'umwepiskopi ni umuntu umwe mu mvugo ya Bibiliya umukuru w'itorero n'umwepiskopi basobanuye inshingano imwe no kuvuga mbega umu elder cyangwa se bishop ni bamwe uvuze elder cyangwa se uvuze bishop tuvuze mu ndimi z'amahanga nk'icyongereza ni umuntu umwe ubuvugwa gushyiraho abakuru b'itorero rero byagendanaga n'umuhango wo kubanza kubarambikaho ibiganza ibi tubibona mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 14 ndetse no mu gice cya 5 umurongo wa 22 ndetse no mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 6 ni ukuvuga ngo mbere yuko abakuru b'itorero batangira inshingano zabo cyangwa se mu gutoranya abakuru b'itorero bagomba kubanza kwezwa ntabwo uriya muhango wo kweza abakuru b'itorero cyangwa se abayobozi b'itorero ari umuhango watangijwe n'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa 7 cyangwa se n'abandi n'andi matorero ya Gikristo y'iki gihe ahubwo ni umuhango ufite inkomoko muri Bibiliya Pawulo yifuzaga rero ko Tito akora uriya muhango muri buri mujyi wose wo kuri kiriya kirwa bikaba byerekana ubutumwa ko ubutumwa bwiza kiriya gihe bwari bwaragize umusaruro mwinshi cyane ikirete hari harabonetse abantu benshi bakira buriya butumwa abone nubwo itorero ryaho yari mu kavuyo nta gahunda ihari uburyo byasabaga yuko Pawulo atuma Tito cyangwa se ayishingano Tito amuha amabwiriza yo kuhashyira gahunda agashyira itorero kuri gahunda agatunganya ibidatunganye itorero rya Gikristo hariya ryari ryarakuze kandi hari harahanzwe n'amatsinda menshi mu bice byinshi bitandukanye ni nayo mpamvu rero yamubwiye ngo ugende ushyiraho abayobozi ushyiraho abakuru b'itorero abepiskopi mu mijyi yose ni ukuvuga rero hari amashami menshi cyane y'itorero rya Gikristo kuri kiriya kirwa ubu ngubu sinzi uko bimeze itorero rya Gikristo hariya ku kirwa cya Kirete ariko nk'uko tubizi ahantu henshi itorero rya Gikristo ryari ryiganje yagiye risubira inyuma umunsi wa none tubona nk'ibice urugero nabaha nk'amajyaruguru ya Afurika biriya bihugu by'abarabu bita Maghreb iyo wavuze Maghreb cyangwa se ni ijambo ry'icyarabu Maghreb ni ijambo ry'icyarabu rishaka kuvuga uburengerazuba bwa Misiri ni ukuvuga uvuze za Mauritania Maroc Algeria Tunisia na Libya biriya bihugu byose byari byiganjemo ubukristo mujya mwibuka umuntu witwa Simoni w'umunyakurene kurene wa wundi wakiriye Yesu umusaraba ubwo bajyaga kumubamba Simoni uriya yakomokaga muri Libya niho hari kurene hariya rero hari abakristo benshi cyane kandi iyo dusomye no mu mateka y'intumwa za Yesu tubona nk'intumwa Simoni Zerote yaguye hariya muri Tunisia Carthage yari umurwa mukuru rwose w'ubukristo bukomeye cyane mu gihe cya kera ku gihe cy'intumwa cyangwa se nyuma yawo cyangwa se Alexandria mu Misiri hari hakomeye cyane ndetse ikindi nabamenyesha nk'uko Bibiliya y'Ikigereki ubwo Bibiliya yandukurwaga ikavanwa mu gihe burayo isezerano rya kera rya Bibiliya igashyirwa mu isezera igashyirwa mu rurimi rw'Ikigereki kuko ari rwo rurimi rwumvwaga n'abantu benshi cyane Abayuda bari mu mahanga cyane cyane mu Misiri yahinduriwe Alexandria mu Misiri aho niho havuye version bita la Septante mu Gifaransa cyangwa se Septuaginti mu zindi ndimi version ingeri ya Bibiliya yahinduwe n'Abayuda 72 bari baturutse mu miryango yose y'Abisiraheli bateraniye hariya bakayihindura Bibiliya ari nayo iherwaho muri iki gihe cya none mu kugenda
bahindura Bibiliya mu ndimi tugenda tubona zo muri iki gihe cya none. Byumvikane rero ko kariya karere kari kiganjemo iyobokamana na mbere y'uko Kristo avuka, kuko iyo gahunda yo guhindura Bibiliya iyo yabaye mu kinyejana cya kabiri cya gatatu n'icya kabiri mbere ya Kristo. Naho nyuma yaho nyuma ya Kristo rero narimaze kubabwira ko bira bihugu by'Abarabu byose tubona byari byiganjemo ubukristo, ariko uyu munsi wa none yiganjemo Isilamu. Isilamu yarajira bumira ubukristo busa naho buhanaguritse rwose ku buryo ko habona umukristo bitoroshye. Sindi rero nikirete uko byifashe, sinigeze ndeba ngo ndebe imibare y'abakristo yo, ariko uko tubona ku gihe cya Pawulo hari imijyi myinshi kandi yuzuyemo abakristo. Ibise bihuriye he n'amateka y'itorero ry'abadivantisti umunsi wa karindwi? Kweza Abayobozi byaje bite mu mwaka w'icyamagana inani na mirongo itanu na rimwe? Ibibazo mu matsinda y'abaruhuka isabato yakuraga cyane byateye ba white. Iyo tuvuze amatsinda abaruhuka isabato, mujye mwumva yuko ari abadivantisti baje guhinduka abadivantisti umunsi wa karindwi, ariko mbere bitwaga abadivantisti baruhuka isabato. Havutse rero ibibazo mu matsinda yabo, bari banyanyagiye hirya no hino, biza gutuma ba white, ni ukuvuga Erina n'umugabo we James White, batangira kumva ko cyangwa se kwizera ko muvuma yabo yasabaga kuboneka kwabo buri gihe kugira ngo bajye bakosora ibyapfuye. Batangiye kubona yuko bakwiriye gukora akazi k'itorero ku buryo buhoraho, atari ugukora gusa byo kwitanga igihe ubonye umwanya cyangwa se igihe ukitse imirimo. Babonye yuko bagomba gukora akazi k'itorero mu buryo buri full time. Mu myaka mike yakurikiyeho, basohoye inyandiko yabo mu kinyamakuru cy'urwibutso yari ifite umutwe uvuga ngo urugendo rwacu rwo kuzenguruka mu burasirazuba. Mu ngendo zabo ba White bagiye bahura kenshi n'ikibazo cy'abafite ubwaka, bagahangana nacyo ndetse no gushyiraho gahunda y'itorero mu matsinda. Aho bagendaga bazenguruka mu burasirazuba, aho ngaho uburasirazuba buvugwa ahangaha n'uburasirazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bagendaga basanga hari amatsinda y'abantu bayobotse inyigisho zabo z'abadivantiste, ariko bagasanga hari abantu bafite ibintu by'ubwaka cyane, bamwe bashyiraho amatariki yo kugaruka kwa Kristo cyangwa se bagenda bakabya cyane, noneho bakagenda banashyiraho za gahunda z'itorero muri ayo matsinda. Mu nteko rusange yateraniye Medford muri Massachusetts mu mpera z'icyamagana inani na mirongo itanu na rimwe, urugero James White yavuze ko umutwaro w'iriya nama wari ugushyiraho gahunda y'itorero. Yerekana n'ubuyobe bw'abitwaga Smith, S. Smith, ntabwo yamuvuze izina rye rya nyaryo, nanjye ntabwo ndenze ahangaha, n'uwitwaga Allen, ngo bari bafite ubuyobe. N'ukuntu rero byari ingenzi ko hafatwa icyemezo cy'itorero cyo kubakura mu itorero, abo bantu byabaye ngombwa ko babakuraho. Ntabwo gahunda burya yo guca abantu mu itorero cyangwa se yo guheza abantu mu itorero itangiye vuba mu badivantisti, n'icyo gihe rigitangira bitaraba n'itorero ye, kuko muri uyu myaka y'icyamagana inani na mirongo itanu na rimwe itorero ry'abadivantisti umunsi wa karindwi ryari ritarahangwa ngo rifate iryo zina, kuko iryo zina nk'uko tuzabibona barifashe mu mwaka w'icyamagana inani na mirongo itandatu na gatatu, ni ukuvuga ngo baracaga barahanaga. Bahannye aba bantu rero kuko bari bafite ubuyobe, bari bafite inyigisho z'ubuyobe, kandi mu bindi bahura bagombaga gukemura ni ibijyanye n'imikurire mu by'umwuka ya bamwe muri bene se cyangwa se bamwe mu bizera, ahari babonaga bamwe baragwingiye mu byo kwizera batarigeze bazamuka ngo bahinduke. Mu duce dutandukanye muri ruriya rugendo rwo kuzenguruka, White yavuze ko yaheje mu itorero cyangwa se mu mvugo imenyerewe nubwo atari yo nyayo, yaciye mu itorero umuntu wari warabaswe no gukoresha ububasha bw'imyuka idasanzwe. Wageze ahantu hamwe abonamo umuntu rwose wakundaga gukoresha imyuka idasanzwe byari byarabase, nuko ngo aramuheza aramuca mu itorero. Yamagana n'ubwaka ndetse arwanya iby'imyuka, ndetse avuga n'ibyo kugira gahunda mu butumwa bwiza n'ubumwe muri bene data, by'umwihariko ababwiriza ijambo. Avugaga ati hakeneye ubumwe, hakeneye yuko abantu bashyira hamwe, cyane cyane ababwiriza butumwa bagomba kuba ari abantu bahuje
bagiye umujyo umwe batahiriza umugozi umwe badasenyana. Ruriya rugendo rwo kuzenguruka mu burasirazuba rwo mu cya 851 wabaye ingenzi cyane, kuko amateka aruvugaho akaba aduha amakuru ya mbere na mbere yishyirwaho ry'abayobozi bakuru ku rwego rw'itorero ry'ibanze. N'ubwa mbere habayeho iki gahunda yo gushyiraho abayobozi b'itorero muri mu itorero ry'ibanze cyangwa se eglise locale cyangwa se local church. Ntabwo ibyo bintu byari bisanzwe. Ubwo rero ba White bafataga James White n'umudamu we Elena bakoraga ruriya rugendo, nibwo batangiye gushyiraho izo gahunda. Nk'uko dusoma ko mu nama imwe hatowe komite y'abantu barindwi, iyo komite tuyibona mu byakozwe n'intumwa igice cya gatandatu kugira ngo ijye yita ku bibazo by'abakene. Iyo komite ivugwa hariya mu byakozwe n'intumwa n'abadiyakoni bashyizweho kugira ngo bajye bunganira intumwa muri gahunda za intumwa. Zararebaga ziti ntabwo tuzajya dufatanya kubwiriza ubutumwa no kwirirwa dutanga imfashanyo tugabanya imfashanyo mu bakene, reka dushyiraho abantu bazajya badufasha muri uwo murimo. Ni muri ubwo buryo rero bashyizeho icyiciro cyabayeho mbere y'ibindi mu itorero, icyiciro cy'abadiyakoni. Icyiciro cy'abadiyakoni cyabayeho mbere y'uko n'icyiciro cy'abakuru b'itorero kibaho mu itorero. Ni kiriya gihe rero hashyizweho mu badiyakoni ba mbere, hari harimo n'abitwa ba Setefan, wa wundi watewe amabuye. Mu ntangiriro z'uriya mwaka rero ikinyamakuru Urwibutso cyatangaje bwa mbere inkuru y'umuhango wo kwezwa wa mbere wabayeho mu badivantiste baruhuka isabato. Ni ukuvuga ngo mu itorero ry'abadivantiste gahunda yo kweza abakozi imwe tujya tubona mu mpera z'umwaka cyangwa mu ntangiriro zawo ya mbere yabayeho bwa mbere mu mateka mu mwaka wa 851 muri Nyakanga. Mwene data George Washington Morse yatoranijwe arambitsweho ibiganza kugira ngo ayobore iby'inzu y'Imana mu mwaka wa 852. Ubwo ni kira kinyamakuru kikomeza kibivuga, ni James White ukomeza abivuga. Mu 852 abaruhuka isabato bari bamaze kujya bibona nk'imikumbi cyangwa se nk'umukumbi unyanyagiye irya no hino, kandi bakibona kurushaho mu itorero. Bari batanye ubwo byari bigeze mu 852 bari bamaze kubona ko bafite amashami menshi hirya no hino, bakabona ko ari umukumbi cyangwa se imikumbi inyanyagiye. Ni umukumbi ufite uri mu bice bitandukanye, kandi batangira kubona ko noneho bahindutse itorero. Kandi nyuma yo kongera gusobanura ubutumwa bw'urukinze babonye ko bari bafite inshingano yagutse irenga imbago z'ubumirerisimu. Nibuka yuko ubutumwa bw'urugero kinze nk'uko twabibonye ni ubutumwa abadivantiste babwirizaga yuko bwavugaga yuko Yesu azaza mu mwaka wa 844 mu kwezi kwa 10 ku itariki 22. Bumvaga yuko imbabazi zarangiye kiriya gihe. Nuko rero nyuma yaho bumvaga yuko nta muntu ubasha kwihana, ariko nyuma batangiye kubona hari abantu bagenda bihana bakira ubutumwa bwabo, byarabatangazaga, byatangiye kubatangaza. Ubundi bumvaga yuko ubutumwa bwabo bugomba kuguma gusa mu bantu bayobotse inyigisho z'abamirerite cyangwa se zo kwa William Mireri bonyine. Ariko noneho nyuma baje guhindura iriya nyigisho yabo, babona yuko bafite inshingano cyangwa se misiyo yagutse irenga ubumirerisimu cyangwa se irenga inyigisho y'abamirerite. Gutahura biriya bintu rero byongereye uburemere bwabyo mu guhatira abaruhuka isabato kugira gahunda y'imiyoborere mu itsinda ryabo. Kuba baravanyeho biriya by'ubumirerisimu byo kuvuga ko ubutumwa bwarangiye, ko imbabazi z'Imana zarangiye, bakabikuraho. Bari batangiye rero nabyo byatije umurindi mu kubona yuko hakenewe gushyirwaho ubuyobozi mu itorero, agashyirwaho gahunda. Naho ubundi umuntu yakoraga icyo ashaka, umuntu akabwiriza uko ashaka agahaguruka, yenda ugasanga ababwiriza nk'abatanu bahuriye ku ruhimbi bose cyangwa se mu rusengero bose bashaka kubwiriza. Aya babonye yuko hakwiriyeho rero kubaho ubuyobozi mu itorero, nguko uko banatangiye rero no kujya beza abayobozi b'itorero. Niyo mateka twarimo tureba uyu munsi yari bishingiye kuri iriya nshingano
Pawulo yahaye Tito yo kugenda nawe yeza abakuru b'itorero mu matorero atandukanye. Mu gusoza, dusaba Imana ngo buri gihe uko dusoma kandi tugatekereza ukuntu itorero ryayo ryagiye gahoro gahoro ryeguka rikazamuka rigafata inshingano zaryo zagutse, Imana idufashe natwe tujye tubona ko mu kweguka kwacu no kuzamuka kwacu nk'ikintu mu by'ukuri atari ikintu cyabaye gusa mu myaka 160 ishize itorero ry'abadivantiste rimaze, ahubwo nk'ikintu gikwiriye kuba mu buzima bwacu bwite bw'umuntu ku giti cye, buri wese abone yuko akwiriye kweguka kandi akazamuka agashikama mu Kristo. Ni ikintu gikwiriye kuba mu buzima bwacu bwite uko dukomeza urugendo, kandi Imana ikomeze kutuyobora iyobora umuntu ku giti cye muri twebwe. Imana idufashe rero muri uyu mugoroba, nahangaha dusoreje icyigisho cyacu, naho ubutaha Imana iduhire mu izina rya Yesu. Amen. Icyigisho turagisoje, habaye hari ufite ikibazo cyangwa icyo ashaka kuvuga yakivuga mbere yuko twinjira muri ya gahunda yo gusenga tuzagufashwamo na Noela. Noela ko ntari kumubona yagiye hemwe. Noela aracyahari? Ndahari. Ndahari. Mhm.